Ni nyuma y'inkuru BTN TV twabagejeho ya bamwe mu babyeyi batuye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda bafite abana babo biga kuri ecole primaire ka Gasunzu ubwo barendaga gutagangarira mu nzira nk'uko babidutangariza biturutse kuba barishyuye ikigo ngo kiye kigaburira abana babo ariko kugeza kuri ubu bakaba batarabagaburiraga nk'uko babidutangarizaga. Nta kibazo nta kintu bari kutubwira gusa twakoze inama twemeza amafaranga tugomba kwishyura nk'ababyeyi twari twemeje 21,000 kuko n'ubundi niyo twatangaga. Bavuga ngo bagiye kudukorera ubuvugizi ariko n'ubu turategereje nta kiri guhinduka. Zirimo cyane kuko benshi bakora bari bafite akazi bakoraga abana birirwaga ku ishuri bakarya ku ishuri. Urumva harimo imbogamizi nyinshi niba nkanjye nari mfite akazi nakoraga ubu ntabwo ndi kugakora kubera ko ndi kugemura bisasita. Ni imbogamizi nyinshi cyane ubu rero aka kanya tumaze ibyumweru birashize iki ni cya gatatu. Nta kintu bari kudusubiza ku mwanzuro twari twafashe nk'ababyeyi kuko twatanga ayo mafaranga na leta ikatwunganira bagatekera abo bana. Urazi ukabaza nta kintu bari kugusubiza. Ubwo urumva ni ikibazo gikomeye nk'ababyeyi batanze amafaranga aka kanya abana bakaba batari kurya. Hari amafaranga twatanze ay'ibiryo ay'ishuri hari ayo bishyuye ishuri. Ubwo kuba atari kugaburirwa birabangana uko biratuvuna kuza hano. Mumaze igihe kingana gute muza kubigemura? Kuko se hashize ibyumweru bibi kuva batangira kwiga. Imbogamizi nyine urabona nta kintu umuntu yagakoze nko mu rugo nyine urabona ubona ko bibangamye pe. Biratuvuna nyine ntabwo baraduha umwanzuro. Aha bakomezaga basaba ko bakagombye kubagira igikorwa mu maguru mashya maze aba bana bakagaburirwa nk'uko bishyuye amafaranga y'ishuri. Rero icyo twasaba ubu ngubu turasa naho twagisabanye na Dike kugira ngo yumve ubusabe bw'ababyeyi barerera kuri iki kigo. Ubona bagakwiye bagateka bama amafaranga bashaka kongeraho bakavuga bakayatanga. Urumva rero niba leta nta kintu niba ishuri nta kintu riri kutumarira nkatwa ababyeyi urumva ni imbogamizi zikomeye. Ebyo icyo twifuza twakwifuza ko babigira vuba ibindi bigo biri guteka abana ntabwo nta kibazo natwe rero batugirira vuba kuko natwe biratuvuna kugemura buri saa sita. Bagakwiye kudukemura ikibazo kuko habaye n'inama z'ababyeyi nta mwanzuro baduhaye. Nyine urumva abana nimba bamaze kuharira urumva nyine biteza umwanda bakahita bahigira. Kuri ubu twasubiye kuri iki kigo cy'ecole primaire ka Gasunzu dusanga aba bana koko batangiye kuba bagaburirwa nk'uko ababyeyi babyifuzaga. Gusa bamwe mu babyeyi bagaragaza yuko aba bana kuri ubu noneho bagiye kuba barwara indwara z'inzoka biturutse ku mirire mibi ikomeje kugaragara muri iki kigo. Bayirwara kuko ngo nta n'isabune bakaraba rwose urumva ko ari ibintu bibabaje nta suku ihagije bakorerwa. Natwe nyine twarabivuze hari n'ayo mafaranga muyo twatanze twari harimo na 22 bavuga ngo bazajya barya neza ariko barya nabi urumva yuko bazakuramo n'inzoka. Yo urumva ko rero birababaje rwose abana bakagikorerwa isuku urumva yuko rero ni ibintu rwose bagakwiye gusubiramo bazasubira inyuma mu mitindire n'imikurire. Umuyobozi w'iki kigo cy'ecole primaire ka Gasunzu rero Munyameta Felicien asobanura ko amafunguro ahabwa aba banyeshuri ari amafunguro asanzwe mu magambo yagira ati murakoze. Nk'uko twari twabibabwiye twari muri gahunda yo gutanga amasoko kandi byahise byihuta nk'uko byari twari twarabitangiye gahunda yahise itangira yaratangiye kandi birakorwa neza abantu bose barafata ifunguro. Kubagaburira tubagaburira menu isanzwe itanzwe mu mabwiriza ya leta haba harimo akawunga harimo umuceri harimo ibigori harimo n'imboga zitandukanye dodo amashu karoti n'inyanya n'ibishyimbo. Itandukaniro noneho kuri ubu ngubu rihagaze gute mbere abana bagemurirwaga n'ababyeyi ariko ubu ngubu bari kurira ku kigo umusaruro muri kubona gute w'abana noneho bihagaze gute byo? Ni byiza kuko urumva ko ababyeyi bari bavuze ko harimo imvune kandi natwe twarabibonaga kuko ni gahunda yo kugabura twari dusanzwe tuyikora twe tuzi n'ikigamije. Ubu nyine ababyeyi nyine barorohewe nk'uko byari bisanzwe nta kibazo kigihari ntabwo bakiza kugemura abana ku ishuri. Si iki kibazo cyonyine kigaragaye kuri ecole primaire ka Gasunzu dore ko no mu minsi yashize nabwo ababyeyi bashyize amajwi yabo hejuru bagaragaza ko bakagombye kuba basubizwa amafaranga bari baratanze mu gihe iki kigo cyari gitangiye kuba cyafashwa na leta ariko kugeza kuri ubu ngubu aya mafaranga nabo bakaba batari bayasubizwa. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyakabanda.
Aba ni abaturage mu murenge wa Rwinkwavu akarere ka Kayonza bavuga ko imyaka yabo yatangiye kuzahazwa n'izuba aho bahera bagaragaza ko bafite impungenge ko bashobora kwibasirwa n'amapfa yongera ku kibazo cy'izamuka ry'ibiciro bamaranye iminsi bagasaba ubuyobozi ko bahafi ariko duhaha cyane nta nsina dufite aho wabona umugozi rero nuko agasheduka yatwaye inda y'indarukubwububabare na hano dufite ububabare hirya aho ngaho hano bakubitiye aha ngaho bahita bamusaba mu mutwe gucya bamutwara telefone babarebye babona ko bamwe bari mu rupango mu gihe basohotse basanga umuntu akuvirana n'undi yuzuye mu muhanda nabyo rwose ahubwo ntaho nzi iyo muzajya ushira abantu bose bacitse umugongo no kugira ngo abantu bagende ni ikibazo cy'inzara yitumereye nabi bitewe no kurara bakabura icyo bafata umuntu akirukanka n'inzara itumereye nabi n'ikibumbe urabona ari nkeya niteganya igihe bari bwa kimisi naho ikijyanye n'izuba cyo ni ibisanzwe muri uyu murenge wa Rwinkwavu ku murongo wa telefoni agaruka kuri iki kibazo cy'izuba ryibasiye iki gice umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rwinkwavu Murekezi akaba yamaze impungenge abaturage avuga ko mu gihe byaba bigeze ku kigero cy'amapfa ubufatanye n'akarere bareba uko babafasha abasaba kwihangana twabahumuriza ni gahunda izwi izuba rimeze nabi muri iki gihe by'umwihariko ubundi agace kacu ni agace gakunda kuvamo izuba ryinshi cyane n'imyaka kuko nk'uko wayibonye yatangiye kurabirana kubera ko imvura bari twiteze amatariki n'iminsi yarengeje itaragwa ariko ni ikibazo turimo dukurikirana n'ubuyobozi mu buryo bujyanye n'uko ariko kose ntabwo twavuga ko ari amapfa wenda ariko biramutse bikomeje bikaba byaganisha no muri icyo cyerekezo cyo kurumbya burundu cyangwa amapfa ubuyobozi turimo turabikurikirana ubwo turimo turafatanya n'inzego zibishinzwe zaba iz'ubuhinzi ku rwego rw'akarere ndetse no ku rwego rw'igihugu barimo barabikurikirana usibye iki kibazo cy'izuba ari guhungabanya imyaka irimo ibishyimbo n'ibigori muri uyu murenge wa Rwinkwavu hakaba hari kugaragara n'ikibazo cy'urugomo rw'insorasore z'abashumba baturuka mu famu bagatega abantu bakabambura Frigence Mubasha Nkwaya BTN TV mu karere ka Kayonza mu ntara y'Iburasirazuba Ibi aba baturage babigarutse kuri uyu wa gatatu tariki 26 kwakira ubwo ingo 80 zashyikirizwaga amashanyarazi aturuka ku mirasire y'izuba bashyikirijwe n'umuryango Umbrella for Vulnerable Ambassador Sheikh Sari Habimana umuyobozi w'uyu muryango akaba yagarutse ku mpamvu bahisemo ibi bikorwa twaje gutaha cyangwa se kwakira urumuri rukomoka ku mirasire y'izuba ku miryango 80 ni gahunda inyakwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame igomba kweswa mwaka w'ibihumbi 2024 mbere ya byose imbaraga tuzikura kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame gushishikariza abanyarwanda kwishakamo ibisubizo ku bibazo bigira byose bahura nabyo izo nzo mbaraga za mbere dukunze kugira ariko igikomeye kurushaho nanone ni ukwifuza yuko umuryango Umbrella for Vulnerable ugira uruhare mu gushyira mu bikorwa gahunda za leta cyane cyane hagamijwe kwesa imihigo nyakubahwa Perezida wa Repubulika aba yaragaragarije abanyarwanda aho no dukura imbaraga zituma dukora ibyo dukora bamwe muri aba baturage bashyikirijwe amashanyarazi batangaje ko azigiye n'ibyo agiye kubunganiramo muri uyu mudugudu wa Nyamwiza birimo kuba agiye gufasha abana babo gukomeza gusubiramo amasomo ufite utwana dutoya hari akigwa kabiri no kigwa gatatu ariko bageraga ku ishuri wenda bakarangara ariko iyo bageze mu rugo bafata amasomo ibyo babahaye byose bagasubiramo ntacanya gatara ntacanya iki ndashima kuva ku buyobozi bw'ibanze kugera ku rwego rw'igihugu ntako ntashima perezida nyakubahwa ikintu yakoze akomeze ahore ku ngoma turashima igihugu cyacu abayobozi bacu batugiriye neza badukuye mu mwijima rwose nta mwijima dufite abana bacu bariga neza bakaza bava ku ishuri bakiga aba baturage kandi bashimiye umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame ko bakiriwe nyuma yo kwirukanwa muri Tanzania no kwamburwa ibyabo bari batunze muri iki gihugu birimo inka ubu bakaba bafite amazi amashanyarazi amasambu yo guhinga ndetse ubu bakaba barahawe inka muri gahunda ya Girinka Munyarwanda twari dufite inka ariko tutagiragamo ijambo twari dufite ibintu n'ibindi ariko tutari dufitemo ijambo ariko uyu munsi dufite ijambo kuko turi iwacu kuko dufite umubyeyi dukunda rero banyakubaha mu mudushimire turabatumye ni ukuri rwose twari tumeze nabi aho twavuye badukubita imihoro batwirukana ariko tugeze ahangaha perezida aratwakira atwereka mbega urukundo rw'iki gihugu rwose mu mudushimire mutima ari guha umugisha urabe ukuntu dukeye urabe ukuntu hamaze akeye urabe ukuntu tumeze ahangaha nitwa Mukacyakanora ndi mu banyarwanda birukanwe Tanzania
ariko ndashima perezida w'iki gihugu mana yanjye mu mushime cyane bitagira ubugarukiro mbese rata ntabwo nabonaho mbitangirira mana ndashima cyane kubera ko yatwakiriye neza twari mu gihugu gisa n'icyashigajwe nyuma n'amateka twari mu gihugu tutisanzura ariko ndashima ko turyama tugasinzira nyuma yo kumva ko buri muturage yahawe igice cya hegitari cy'isambu yo guhingamo imyaka ambassador Sheisari Habimana ku bufatanye na leta ya Dikanondore Rurinda umuyobozi wa Lokosani Rwanda Limited itunganya amafumbire y'imborera yemereye aba baturage ifumbire izabafasha kongera umusaruro w'ibyo bazahinga ndabazanira ifumbire ihindura ubutaka abana nibarara biga ako biga banahaze ni ifumbire nziza isubiza ubutaka ubuzima usubirana ubuzima itubura umusaruro kikuba kane ndashimira cyane retired kano afande Rurinda nzakorana nawe tukamenye ko bahawe ubutaka bwana igice cya hegitari tugira ngo igice cya hegitari kizabyara umusaruro uzatungira imiryango 80 ndagirango rero nshimire cyane retired kano Rurinda nzakorana nawe muri uru rugendo bakaba bavuze ko bishimiye iyi fumbire igiye kubafasha kongera umusaruro cyane no kubunga ubuduhenga nitunasarura umusaruro ufatika fumbire ibanutse buryo umusaruro wakiyongera tugasagurira burya n'isoko twabyakiriye neza cyane Imana ibahe umugisha umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Mukamana Marceline yatangaje ko muri uyu mudugudu ugizwe n'ingo 480 zimaze kubona amashanyarazi yizeza abasigaye kuyabona mu gihe cya vuba ashimira by'umwihariko umuryango Umbrella for Vulnerable kuri iki gikorwa n'ibindi bazakomeza gufatanyamo n'akarere nk'uko twabibwiye abaturage kandi twabibijeje biri mu murongo wa leta wo kugira ngo abaturarwanda bose bacanirwe ahataragera umuriro w'amashanyarazi uyu abantu basanzwe bazi nk'uwareg aho hashingwa amapoto ni gahunda turimo tuzagumya gufatanya n'abafatanyabikorwa dufite mu karere kugira ngo icyerekezo cy'igihugu cyacu nuko nibura muri 2024 abanyarwanda bazaba bacanirwa turabashimira rero kuko baje kutwunganira baje kudufasha kandi nubwo tubibona mu muriro gusa cyangwa se mu myirasire hano harimo byinshi bizanadufasha no mu zindi gahunda zitandukanye abaturarwanda bazumva amakuru mwabonye ko twa bahawe amaradiyo abana bazabasha gusubira mu masomo neza twizeye ko bizatanga umusaruro mwinshi imyirasire yatanzwe na Vanabo Umbrella for Vanabo yakomeje asaba aba baturage kugira uruhare mu kurinda ibi bikorwa kuba byakwangirika abizeza ko bazakomeza gushyirwa muri gahunda zitandukanye zigamije kuzamura imibereho myiza ndetse n'iterambere by'abanyarwanda ibarushimwe bihoki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Gatsibo mu burasirazuba bw'u Rwanda.